abenshi mu baharaniye ko Afurika yigenga bagiye bafatwa nk'abakuye amata mu kanwa. Bimwe mu bihugu byo mu burengerazuba bw'isi byari byarigaruriye Afurika nk'akarima kabyo kuva ubwo inama y'Iberire yo mu 1884 kugeza 1845 igabye uko ibihugu byo muri Afurika bigomba gukolonizwa. Yaba Lumumba, Kwame Nkrumah, Mandela ndetse n'abandi bafatwaga nk'abacurabwenge bacuze umugambi wo gukura Afurika mu bukoloni, bose banzwe bikomeye n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi, kugeza ubwo bamwe bagiye bakorwa ku butegetsi bahiritswe, abandi bagafungwa imyaka itari mike, abandi bakicwa mu mujyi wo kubikiza kuko babangamiraga inyungu zabo bari bafite mu bihugu byo muri Afurika. Ubwo hari gucurwa umugambi w'uko Afurika igomba gukolonizwa, ibihugu byinshi by'i Burayi byari bihanze amaso ugomba guhabwa Zaire. Uti kuki barwaniraga Zaire? Icyambere cyari kimwe mu bihugu ku isi bikungahaye ku butunzi kamere. Ikiraro cyabaga ari imbarutso ituma ibihugu byinshi mu isi byarifuzaga kuza gukoloniza Kongo. Ububirigi bwarwanye inkundura kugeza ubwo bwinshi muri Zaire butangira gukoloniza iki gihugu karahava, ari nako bwikiza ushaka guhagarika umugambi wabwo. Kwikubitiro abantu nka Lumumba ntibumvaga ukuntu ibihugu byabo bikomeje kuba isibaniro byo gukolonizwa n'abanyaburayi. Batangira inkundura yo kurwanya ubukoloni biranga, ariko bamwe barahagwa barokotse babasha kugeza ibihugu byabo ku bwigenge. Nibwo Patrice Lumumba ku itariki ya 30 Kamena 1960 ashyikije Kongo Kinshasa yari Zaire ya kera ku bwigenge. Nubwo ariko yaragejeje Zaire ku bwigenge, hatangiye gucurwa imigambi mibisha yuko yakicwa cyangwa se yakigizwayo. Ibi byose byarakozwe, igihugu cy'Ububirigi gifashijwemo n'ibindi bihugu byo mu burengerazuba bw'isi bigera ku mugambi wabyo wo kwikiza Patrice Lumumba uharaniye ko Kongo yigenga. Mu kiganiro cyacu cya none turagaruka ku ibaruwa ndende Patrice Lumumba yasize yandikiye umuryango we ndetse n'abakongomani muri rusange. Ese nyuma y'urupfu rwe umuryango we watangiye kubaho gute? Niki cyatumye umugore we Pauline Opango Lumumba yirara mu mihanda y'i Kinshasa akigaragambye ariko hakabura umutega amatwi? Nje wabategura iki kiganiro nkanakibagezaho, nitwa Peter Claver Nizeyimana. Je vous salue au nom du gouvernement congolais. Ndabasuhuje mu izina rya guverinoma ya Kongo. Ndabasabye mwese nshuti zanjye, mwe mwese mwarwaniye ubudacogora muri twe kugira ngo twizihize itariki ya 30 Kamena mu 1960 nk'itariki itazibagirana. Iyi tariki ifite ibisobanuro bisobanura ishema ry'abahazaza hacu rishobora guhuza n'abuzukuru babo. Ibi byose ariko ni amateka meza y'urugamba rwacu rwo guharanira ubwisanzure. Nubwo ubu bwigenge bwa Kongo bwatangajwe uyu munsi byumvikanweho n'Ububirigi ndetse n'igihugu cyacu, nta munyekongo ugomba kwibagirwa ko ubu bwigenge bwatsindiwe ku rugamba. Mu myaka 80 y'ubutegetsi bw'abakoloni, ibikomere n'ibishya cyane kandi birababaza cyane ku buryo tutibagirwa. Twabonye akazi k'agahato kugira ngo tubone umushahara, ntibatwemereye gukaza inzara, kwambara, kugira icumbi ryiza cyangwa kurera abana bacu cyane. Mu gitondo na saa sita na nijoro twakorewe urwenya n'ibitutsi no gukubitika kuko turi negro. Ninde uzigera yibagirwa uko umwirabura yitwaga? La juste rémunération de son travail. Aya magambo yayatangaje ubwo Zaire no kuvuga Kongo Kinshasa y'ubu yabonaga ubwigenge ku ya 30 Kamena 1960, yakurikiwe no gutangira guhigwa bukware kugeza ubwo tariki ya 17 Mutarama 1961 Patrice Lumumba yishwe akicwa bigizwemo uruhare n'Ububirigi ndetse n'ibindi bihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Tariki ya 14 Nzeri 1960 nibwo Colonel Joseph Désiré Mobutu yakuye Patrice Lumumba ku butegetsi abifashijwemo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'Ububirigi, hitwaje ibibazo byari imbere mu gihugu byiganjemo iby'intara zashakaga kwigenga muri Kongo Kinshasa ndetse no kubundi bwumvikane buke bwagaragaraga muri guverinoma ya Zaire. Ikindi kandi cyakururiye ibibazo Lumumba bigatuma ashakishwa kugeza ubwo yishwe. Yashinjwaga na Leta Zunze Ubumwe za Amerika gukorana n'abasoviyeti batacanaga uwaka icyo gihe. Patrice Lumumba kandi yagize gutangaza ko aciye umubano n'igihugu cy'Ububirigi, kwikoma cyane ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi agashyira imbere ibihugu byo mu burasirazuba bw'isi byiganjemo iby'abakomuniste, ni ukuvuga byiganjemo iby'abasoviyete. Byatumaga Lumumba akomeza kwijundikwa n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi byiganjemo Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi byatumye tariki ya 10 Nyakanga
1960 CIA no kuvuga ibiro by'ubutasi bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika zohereza umukozi wayo muri Kongo ngo ajye gushimangira ko rwose Lumumba ari ikibazo kibangamiye ibihugu by'Uburayi ndetse n'uburengerazuba bw'isi muri rusange. Ibi byose ariko n'ibindi byakurikiyeho byakururiye Lumumba gufatwa agafungwa kugeza ubwo akurwa muri gereza akabwirwa ko agomba kujya gufungirwa iwe mu rugo. Tariki ya 27 Ugushyingo 1960 Lumumba wari ufungiwe iwe mu rugo yacitse abari bamurinze asohoka mu murwa mukuru Kinshasa yerekeza mu mujyi wa Stanleyville ubu ni Kisangani y'ubu, ahantu yari afite abayoboke benshi ndetse yanatekerezaga ko azahasanga ingabo z'abantu be bamukundaga bakabasha kumurokora, akumva ko agomba kubabwira bagafatanya kurwanya bamuhigaga bukware barangajwe imbere n'abashakaga gufata ubutegetsi barimo mu mbuto ndetse n'abanyaburayi bari barijunditse Lumumba. Hakurikiyeho igikorwa cyo kumuhiga nyuma yo kumenya ko yacitse, ubutumwa butangira gucicikana kuri za ambasade z'Ubufaransa ndetse yewe hirya no hino mu isi ibintu birakomera, ubutumwa buracicikana muri za Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ku byabaga icyo gihe. Maze tariki ya 2 Ukuboza 1960 abahigaga Lumumba batanga ubutumwa buvuga ko Lumumba yafatiwe n'ingabo za Mobutu ku mugezi wa Kasai. Icyo gihe yurijwe indege asubizwa mu murwa mukuru ahita ajyanwa mu kigo cya gisirikare cy'abakomando. Lumumba na bagenzi be barimo Maporo ndetse na Okito bashyizwe ku murongo baraswa umwe kuri umwe mu gikorwa cyari gihagarikiwe na Moise Tsombe wayoboraga intara ya Katanga. Icyo gihe hari n'abandi bayobozi mu bihugu by'uburengerazuba bw'isi biganjemo Ababiligi. Ibi byose ariko byashinguye abenshi biganjemo Abanyafurika batiyumvishaga ukuntu intwari yabo iri kugaragurika. Abanyafurika bashinguye cyane bikomeye n'urupfu rwa Patrice Lumumba. Umuryango we nawe wiyongera ku bandi bababajwe cyane n'urupfu rw'umutware wabo, ariko byagize ingaruka zikomeye ku muryango we kugeza ubwo Pauline Opango Lumumba, umugore wa Patrice Lumumba, kubera ibyakorewe umugabo we byatumye azenguruka Kinshasa yose yambaye uko yavutse ngo nibura arebe ko umugabo we yari bugirirwe impuhwe, ariko n'ubundi biranga bibo by'ubusa aricwa. Igitabo cyanditswe na Karen Bower cyitwa The Gender and Colonization of Congo cyita cyane ku ruhare rw'abagore mu guharanira ubwigenge bwa Congo ndetse n'ukuntu Congo yarwanyije abakoroni. Mu miterere ya Pauline Opango umugore wa Lumumba, Bwana Karen Bower wanditse iki gitabo agaruka ku miterere ya Pauline Opango umugore wa Patrice Lumumba amukundaga cyane bikomeye. Umugabo we ntiyakundaga kuba mu rugo kandi igihe yari afunzwe yari ameze nk'uri mu isi ye, ntiyari azi gusoma cyangwa kwandika. Pauline ntiyashoboraga kumva icyo yakora ngo akure umugabo we mu bibazo. Umugabo we ntiyari asanzwe kuri we, yaryamaga gake akanywa ikawa nyinshi maze agakaraba. Igihe atakoraga yabaga ari mu isomero akajya kubonana n'imiryango itandukanye cyangwa kuba ari kwandika ibyo azatangaza. Nubwo byari bimeze gutya ariko mu bagore ba Patrice Lumumba, Pauline yari umwihariko kuko baje kubyarana abana batatu barimo Patrice ndetse na Julienne ndetse na Marie Christine. Umubano w'aba bombi wari mwiza. Umugore we yabaye umunyamuryango wa mbere wa Mouvement National Congolaise, ishyaka rya politike ryabarizwagamo Lumumba, kandi yahoraga hafi umugabo we kugira ngo ashimishe abashyitsi bamusuraga. Ikinyamakuru cyitwa Face to Face Africa mu nkuru cyanditse cyagarutse cyane ku mugore wa Patrice Lumumba Opango, buryo ki yazengurutse umujyi wa Kinshasa yambaye ubusa ngo arebe ko umugabo yagirirwa impuhwe, ariko n'ubundi bikaba iby'ubusa. Ubwo Lumumba yafatwaga, umugore we Pauline Opango uwo munsi yari yishimye kuko yari kumwe n'umugabo we batemberanye mu modoka imwe. Ibyo byishimo ntabwo byigeze bitinda na gato kuko umugabo we yaje kuvanwa muri iyo modoka. Patrice yarafashwe arakubitwa kugera yishwe, nyuma yaje kugarurwa n'abari barahaye akazi ko kumwica kuko twebonye haruguru, bamujugunya mu mwobo nyuma yo kwicwa. Nyuma baramutabura bamusukaho acide ku mubiri we. Ibi byose babikoze bagamije ko yazibagirana burundu. Muri icyo gihe umugore we Pauline Opango Lumumba yari afungiwe iwe mu rugo, nako kandi yari amaze kubyara umwana utagejeje igihe cyo kuvuka. Nyuma y'amezi make umwana aza kwitaba Imana. Muri icyo gihe cyose cyo kwica Patrice Emery Lumumba, umugore we yari akiri muto kuko yari afite imyaka 23 y'amavuko. Kwicwa kwa Patrice Lumumba ariko kandi nk'uwaharaniye ubwigenge bwa Afurika ndetse na Kongo muri rusange kwakurikiwe no guhiga bukware abandi bayobozi b'ibihugu bifuzaga impinduka mu bihugu byabo. Kwame Nkrumah wayoboraga Gold Coast muri ibyo bihe, ubu ni Ghana y'ubu, ndetse n'abandi barimo Mandela barwanya inkundura yo kwamagana bagashaka buhaki b'abakoroni. Amerika, umuryango w'abibumbye ndetse n'Ububiligi bwahoze bukoneje Zaire.
yabaye Kongo Kinshasa y'ubu bagize uruhare mu iyicwa rya Patrice Lumumba igihe bareberaga iyicarubozo yakorerwaga, nubwo ariko kandi yari arimo atotezwa bikiyongeraho iyicarubozo yakorerwaga. Yanditse amabaruwa menshi mu bihe bitandukanye bye bya nyuma, tunga agatoki ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi byamushinjaga cyane gukorana n'abasoviyete, ari nayo mpamvu ibihugu byamwijunditse kugeza ubwo bimwishe. Lumumba yahinduye igihugu cye mu mezi 3 gusa ageze ku butegetsi, ariko aza kwicwa afatwa nk'umwe mu bazahuye Afurika nyuma yo kugirwa ingaruzwa muheto n'ibihugu by'abanyaburayi. Yanditse amabaruwa menshi mu bihe bye yihanangiriza ibihugu by'abanyaburayi byari byaragize Afurika isibaniro y'ubukorone. Iyo tugiye kugarukaho cyane yayisigiye umuryango we ndetse n'abakongomani muri rusange. Itangira igira iti: mugenzi wanjye nkunda, nkwandikiye aya magambo ntazi niba uzayakira, igihe uzayakira, kandi sinzi niba nzakomeza kubaho igihe uzaba uyasoma. Mu rugamba rwanjye rwose rwo guharanira ubwigenge bw'igihugu cyanjye sinigeze nshidikanya mu kanya na gato ko impamvu twe na bagenzi banjye tweguriye ubuzima bwacu bwose igihugu izatsinda amaherezo. Ariko icyo twifuzaga mu gihugu cyacu ni uburenganzira bwacyo bwo kubaho mu cyubahiro, icyubahiro cyuzuye, kwigenga nta mbogamizi. Ntabwo byigeze byifuzwa n'ubukoroni bw'Ababiligi n'abafatanyabikorwa bayo bo mu burengerazuba bw'isi. Bangije bamwe mu baturage bacu, baguze abandi, bakoze uruhare rwabo kugira ngo bagoreke ukuri kandi bahumanya ubwigenge bwacu. N'iki kindi navuga? Koko yaba bapfuye cyangwa bazima, abidegembya cyangwa abari muri gereza babitegetswe n'abakoroni, ntabwo ubu umuntu wanjye ari ngombwa. Icyangombwa ni Kongo. Abaturage bacu bakennye ubwigenge bwabo bwahindutse akazu. Abantu batureba hanze y'utubari, rimwe na rimwe bakagira impuhwe z'ubumuntu, rimwe na rimwe bakishima. Ndabizi kandi bitinde bitebuke ubwoko bwanjye buzakuraho abanzi babo bose, abanyamahanga ndetse n'ab'imbere mu gihugu. Ntabwo turi twenyine. Afurika, Aziya hamwe n'abaturage bigenga kandi babohowe mu mpande zose z'isi, bose bazaguma ku ruhande rwa miliyoni z'abanyekongo. Ntabwo bazatererana urugamba kugeza umunsi hazaba nta bakoroni bazongera kubaho ndetse n'abacanshuro babo muri iki gihugu cyacu. Ndashaka ko abana banjye, abo nsize inyuma kandi wenda batazongera kumbona ukundi, bazabwirwa ko ejo hazaza ha Kongo ari heza kandi ko igihugu cyabo hari icyo kibitezeho, nk'uko biteze ko abanyekongo bose bazasohoza umurimo wera wo kubaka ubwigenge bwacu, ubusugire bwacu, nk'uko nta butabera, nta cyubahiro kandi nta bwigenge buhari ntitwaba tukiri abagabo. Yaba ibitero by'ubugome cyangwa gufatwa nabi cyangwa iyicarubozo ntabwo byigeze bintera gusaba imbabazi, kuko mpitamo gupfa n'umutwe wanjye wari ufite ukwizera gukomeye, kudahungabana ndetse n'icyizere gikomeye mu bihe bizaza ko igihugu cyanjye aho kubaho mu bucakara no gusuzugurwa cyabaho neza nyuma y'ibi. Umunsi umwe amateka azagira icyo avuga, ntabwo bizaba amateka yigishijwe mu muryango w'abibumbye i Washington cyangwa se Paris cyangwa se i Buruseli. Amateka yigishijwe mu bihugu byakuyeho ubukoroni n'ibipopi byabwo ni amateka akomeye. Afurika izandika amateka yayo, kandi haba mu majyaruguru no mu majyepfo ya Sahara izaba amateka yuzuye icyubahiro n'icyubahiro. Nturire mugenzi wanjye, nzi ko igihugu cyanjye ubu kibabaye cyane, kizashobora kurengera ubwigenge n'ubwisanzure bwacyo. Harakabaho Kongo, harakabaho Afurika. Tugarutse kandi ku mugore wa Patrice Lumumba, Madamu Pauline Opango, yayoboye imbaga y'abakongomani bari bamushyigikiye mu cyunamo cy'umugabo we, bagenda birara mu mihanda berekeza mu mujyi wa Leopoldville ni Kinshasa y'ubu, bamagana iyicwa ry'umugabo we. Ibi byose babikoraga bamagana ibyari byarakorewe umugabo we, bikiyongeraho ko n'umurambo w'umugabo we atigeze awuhabwa cyangwa se byibura ngo ahabwe amahirwe yo gusura imva y'umugabo we. Icyo gihe Madamu Pauline Opango Lumumba yahatiwe guhunga hamwe n'abandi bari kumwe ngo bahungire mu nkambi y'impunzi za politike yari yarubatswe n'umuryango w'abibumbye. Yaragiye ageze muri iyo nkambi, muri icyo kigo
mu myigaragambyo yabaye yigaragambije yambaye ubusa, imyanya y'ibanga ye yari hanze ku karubanda agira ngo arebe ko byibura abanyaburayi bamutega amatwi ngo abashe kugira amahirwe yo gusura imva y'umugabo we. Ibi byose ntibyigize bihabwa agaciro, ahubwo yakomeje guteshwa agaciro ndetse no kugurushwa ishyanga ngo ave muri Kongo. Bikaba byari igikorwa kidasanzwe kumva ko umutegarugori yagiye mu muhanda akigaragambya yambaye uko yavutse, ariko ibi byose babirengeje ingoyi ntibigira bamugirira impuhwe byibura ngo asure n'imva y'umugabo we. Bikaba byari igikorwa kidasanzwe, yumvaga ko byibura naramuka agikoze ari bugirirwe impuhwe akabasha byibura kubona imva y'umugabo we. Ni ibintu bidasanzwe muri Afurika, nubwo byari byaragaragaye muri Nigeria mu gihe cy'imyigaragambyo y'abagore mu mwaka w'1929. Abagore baho bigaragambije bamagana ingabo z'Abongereza bambaye ubusa. No muri Kenya byarabaye, Madame Wangari Maathai wanahawe igihembo cyitiriwe Nobel cy'amahoro yayoboye abandi bagore bigaragambya bamagana ubutegetsi bwa Muzehe Daniel Arap Moi uherutse kwitaba Imana mu mwaka wa 2020. Aba bagore ni nk'aho aribo bari barabikoze muri Afurika, ariko biyongereyeho Madame Pauline Wopango arigaragambya azenguruka Kinshasa yose yambaye uko yavutse. Ariko abanyaburayi bo mu bihugu by'uburengerazuba bw'isi ntibigira mu agaciro byibura ngo banagirire uwo mutegarugori washakaga kugera kumva y'umugabo we. Nyuma abishe umugabo we Lumumba bashatse kumwica nawe, kugeza ubwo afashe umwanzuro wo kuva muri Kongo ahungira mu Misiri, aho yanahuye na perezida wa Misiri icyo gihe Bwana Nasser amufasha kwita ku muryango we. Yagiye kandi mu Bubiligi agera no mu Bufaransa, nyuma asubira muri Kongo Kinshasa nyuma y'uko guverinoma ya Kongo yemeye Patrice Lumumba nk'intwari y'igihugu. Madame Pauline Wopango Lumumba nawe ashobora kuvugwa nk'intwari mu buryo bwe bwite, kuko yashimangiye indangagaciro y'icyubahiro yahaga umugabo we Patrice Lumumba. Ntiyigeze ahwema kugaragaza ubutwari bw'umugabo we kugeza apfuye tariki ya 23 Ukuboza 2014. Madame Pauline Wopango Lumumba yari yaravutse tariki ya 2 Mutarama 1937. Ikirenze kuri ibi ni uko mu myaka igera kuri 54 Madame Pauline yamaze ku isi. Mu myaka 23 yari afite ubwo Lumumba yitabaga Imana, yabayeho nta wundi mugabo yongeye gushaka. Ibi byashimangiraga urukundo rw'indengakamere yakundaga Patrice Lumumba. Madame Pauline kandi yakomeje kuba umupfakazi kubera urukundo yakundaga Patrice Lumumba, yumvaga ko nta wamusimbura mu mutima we. Yabaye umwizerwa ku mugabo we wemeye guhara ubuzima bwe kubera gukunda igihugu cya Kongo. Juliana Lumumba w'imyaka 64 y'amavuko n'umwana wa Patrice Lumumba muri babandi batatu yari yarabyaranye na Madame Pauline. Muri Kamena 2020 yandikiye umwami Philippe w'Ububiligi asaba ko bimwe mu bice by'umubiri wa se byasubizwa ku butaka bw'abakurambere, no kuvuga bigasubizwa muri Kongo Kinshasa. Mu mwaka wa 2002 Ububiligi bwari bwarasabye imbabazi ku ruhare bwarwo mu rupfu rw'uyu mugabo wabaye minisitiri wa mbere wa Kongo Kinshasa, ndetse akanaharana ko iki gihugu kigobotore ngo yabaga ashaka buhake. Lumumba wishwe mu 1961 nyuma y'umwaka umwe igihugu cyagihesheje ubwigenge. Yishwe n'ingabo zari zishyigikiwe n'Ububiligi. Bikavugwa ko nyuma y'urupfu rwe Ububiligi bwatwaye amenyo ye abiri nk'ikimenyetso cy'intsinzi bukayabika. Mu mwaka wa 2016 rimwe muri ayo menyo yabonywe n'abashakashatsi b'Ububiligi ubwo bakoraga iperereza ku rupfu rwe. Madame Juliana Lumumba, umwe mu bana be, yigeze gutangariza itangazamakuru ko se yari umuntu ufite icyitegererezo cyaho ashaka kuganisha Kongo. Madame Juliana Lumumba, umwana wa Patrice Lumumba, ati yari afite icyerekezo cya Kongo yigenga. Yaharaniraga imibereho myiza ku baturage bose ba Kongo. Ibyo mwibukiraho nkanjye by'umwihariko ni uko yari umuntu ugira urukundo. Cyinshi nabaga ndi kumwe nawe. Niyo yajyaga ku kazi twarajyanaga nkicara ku yindi ntebe nkamureba akora. Iyo ubuze umubyeyi ukiri umwana nyuma ukazamenya uburyo yishwemo, nta kintu ugira uretse umubabaro udashira. Inzobere mu mateka ya Kongo Kinshasa zivuga ko amarorerwa ndengakamere yakozwe cyane cyane kuva mu mwaka w'1845 kugeza mu mwaka w'1908, igihe igihugu cyabo cyitwaga Etat Independant du Congo cyagenzurwaga n'umwami Leopold wa kabiri w'Ububiligi. Nka Karimake, izo nzobere zikavuga ko miliyoni zigera ku 10 z'abakongomani zishwe, imibiri yabo igatemagurwa, hakiyongeraho guhitanwa n'indwara z'ibyorezo. Ibi byose byageze ku bakongomani ubwo igihugu cy'Ububiligi cyabakolonizaga ndetse uretse kubasahura imitungo yabo kikagira kaho no kubagirira nabi.
umwami Philippe mu ibaruwa yandikiye perezida Felix Antoine Tshisekedi watowe n'abaturage b'iki gihugu muri 2018 agahererekanya ubutegetsi bwa mbere mu mahoro kuva iki gihugu cyabona ubwigenge muri 60, yamwandikiye iretire ubwo iki gihugu kizihizaga imyaka 60 y'ubwigenge, yemera ibikorwa by'urugomo n'ubugome bukabije byakorewe abakongomani muri icyo gihe igihugu cy'Ububiligi cyakolonizaga Zaire. Mu buyobozi bwa Kongo Kinshasa ndetse n'abategetsi bagiye bayobora iki gihugu, igihugu cy'Ububiligi cyagiye kibigiramo uruhare ndetse kikanivanga muri politike yaho, ahanini kigamije gusahura imitungo ndetse no kutumvikanisha abakongomani kimwe mu bihugu bifite imitungo kamere, ibi bakabyuriraho baza kuyisahura. Ari nako iki gihugu cyakomeje kuba isibaniro y'abanyamahanga kubera ibyo bakoraga muri iki gihugu. Mu kiganiro cyacu ibirari by'ubutegetsi cya none twagarutse ku mibereho y'umuryango wa Patrice Lumumba nyuma y'urupfu rwe, tugaruka cyane ku ibaruwa ndende yandikiye umuryango we ndetse n'abakongomani muri rusange, imyigaragambyo umugore we Madamu Pauline Opango Lumumba yakoze Kinshasa ariko ntegire ikifata bakanga kumugirira impuhwe. Ibi byose twabigarutse muri iki kiganiro cyacu ibirari by'ubutegetsi cya none, tugaruka no ku ruhare rw'abanyaburayi mu rupfu rwa Patrice Lumumba. Nge wari wabategura iki kiganiro nkanakibagezaho nitwa Peter Claver Nizeyimana, iyi ni Sango Star.